Mirewe neza tuje kubagezaho amakuru yo ku mugoroba njyewe ndi Fiston Felix Habineza tubaye ikaze muri aya makuru. Kaze mu makuru yacu, Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru yababwiye ko u Rwanda rwifuza ko isi iha agaciro igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu birinda kwihakana ndetse no kwipfobya. Jean-Claude Mutoyezu arakomeza. Ni ikiganiro cyitabiriwe n'abanyamakuru biganjemo abakorera ibitangazamakuru mpuzamahanga bakurikiranye igikorwa cyo gutangiza icyunamo cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasobanuye ko buri mwaka ibihugu bitandukanye byifatanya n'u Rwanda mu bikorwa byo kwibuka ndetse byinshi bikarushaho gusobanukirwa amateka u Rwanda rwanyuzemo. Umukuru w'igihugu ariko yagaragaje ko nubwo hashize imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, ngo hakiri bimwe mu bihugu ndetse n'abayobozi mu nzego nkuru zo mu muryango mpuzamahanga bakigaragara mu bikorwa byo gupfobya Jenoside ndetse no kugoreka amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994. In the letter we told them, feel free to commemorate with us if you want. Narabwiye nimwishyire mwizane mu kwifatanya natwe mu bikorwa byo kwibuka niba mubishaka, ndetse nongeraho ko bafite uburenganzira bwo kutuvugaho ibyo bumva badakunze bitwerekeyeho. Icyo dusaba ni kimwe: ese umunsi nyirizina wo kwibuka tariki ya 7 Mata mushobora kuwitwararikaho mukarekeraho? Mu minsi 365 igize umwaka, ntimushobora kuduha umunsi umwe w'itariki 7 z'ukwa 4 tugafatanya kwibuka, hanyuma indi minsi 364 isigaye mukaturege uko mushaka n'ibyo mwifuza byose? Niyo byaba buri munsi ni ibintu bibiri: dufatanye kwibuka, ubundi muturege mu yindi minsi yose y'umwaka. Ntekereza ko ari ikintu cyumvikana. Kuri jye iki kibazo ni uko cyakemuka. Ku kibazo yabajijwe n'umunyamakuru kirebana n'u Bufaransa uburyo bubanye n'u Rwanda ahereye ku butumwa bwa Perezidansi y'icyo gihugu, nubwo Perezida Emmanuel Macron ubwe yatangaje ku munsi wo kwibuka nyirizina, Perezida Kagame yasubije ko muri iki gihugu hakiri abantu mu nzego zinyuranye bakiziritswe n'amateka. Relationship between Rwanda and France is good and has been good in the recent days. Umubano w'u Rwanda n'u Bufaransa uhagaze neza muri iyi minsi. Gusa hirya y'ibyo hari amateka y'igihe kirekire aturuka ku bibazo byabaye mu gihugu cyacu mu myaka 30 ishize. Gusa nemeranya n'imitekerereze yanjye ko hari impinduka, ariko hari bamwe barimo n'abanyapolitike nabo mu zindi nzego mu Bufaransa bakiboshywe n'ibyabaye na n'ubu bakibereye muri politiki ya kera. Tuzakomeza gukorana n'abafite imyumvire ifite icyerekezo kizima. Ntawe nacira urubanza, abanyapolitike nibo bafite ibibazo. Nkunze kumva bavuga ibintu byivuguruza, ntabwo mbitindaho, ahubwo ndeba ibyiza byatuma tugira aho tugera. For me, I'm focused on the good things that can happen if we relate well and make progress. Iki kiganiro Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiranye n'abanyamakuru kibaye nyuma y'umunsi umwe hatanyijwe ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka wa 1994. Jean-Claude Mutoyezu, i Kigali. Urakoze cyane Jean-Claude Mutoyezu. I Buruseli mu Bubiligi, abanyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda zituye muri iki gihugu ku munsi w'ejo bifatanyije n'u Rwanda mu gutangiza ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni umuhango witabiriwe n'abasaga 400 barimo abayobozi mu Bubiligi, abahagarariye umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse n'abadiplomate mu nzego zitandukanye. Mu ijambo yagejeje ku bitabiriye uyu muhango, Perezida w'Ibuka mu Bubiligi Ernest Sagaga yavuze ko kwibuka ari igikorwa cy'ingenzi kiba kigamije guha agaciro inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Yashimangiye kandi ko icyo abarokotse bakeneye kuruta ibindi ari ababa hafi bakabatega amatwi mu gihe nk'iki ngiki.
umwe mu barokotse Jenoside utuye mu Bubiligi Edme Rugwamukwaya yagarutse ku rugendo yanyuzemo rushaririye mu mwaka w'1994 ashimira cyane RPF Inkotanyi yabarokoye by'umwihariko kandi yashimye Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku buyobozi bwiza bwakuye igihugu mu mwijima u Rwanda rukaba rugeze aho rugeze ubu kandi hashimishije bamwe mu banyacyubahiro bahagarariye ibihugu byabo mu Bubiligi bo bagiye bagaragaza ko bifatanyije n'u Rwanda muri ibi bihe bitoroshye Jarowe Coleman wari uhagarariye guverinoma y'Ububiligi yavuze ko igihugu cye cyiteguye gufatanya n'u Rwanda mu guha ubutabera barokotse aha atanga urugero rw'urubanza rw'umwe mu bakekwaho ibyaha bya Jenoside ruteganyijwe gutangira uyu munsi n'ubundi rwatangiye umunsi nyine ku itariki ya 8 mata aha nyine mu Bubiligi Andre Bucyana umuyobozi muri ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi we akaba yavuze ko abazize Jenoside batazibagirana kuko kwibuka ari inshingano za buri munyarwanda wese akomeza asaba umuryango nyarwanda muri rusange kuba hafi no kwita ku barokotse ibikorwa bikaba ku munsi w'ejo byarasojwe n'urugendo rwo kwibuka rwitabiriwe na basaga 1,200 tuve mu Bubiligi tugume kuri ingingo ariko no tujye mu gihugu cy'Ubuhinde aho kuri itariki ya 7 mata kuvuga ku munsi w'ejo guverinoma y'Ubuhinde yacanye amabara agize ibendera ry'u Rwanda mu munara uzwi nka Minar Kutub cyangwa se Kutub Minar umunara uherereye muri Delhi mu mujyi wo mu Buhinde ugiranwa nk'umunara w'umurinzi umunara w'ubutsinzi iki gihugu cy'Uburundi cy'Ubuhinde cyabikoze mu rwego rwo kwifatanya n'u Rwanda mu kwibuka kunshura Jenoside yakorewe Abatutsi ibi kandi Ubuhinde bugaragaza ko hari ikimenyetso cy'uko isi igomba gufatikanya mu rugamba rwo kurwanya Jenoside n'ibyaha byibasira inyokomuntu muri rusange ahubwo isi kimakaza umuco w'amahoro ubworoherane n'umwe mu baturage Minor Kitb kandi ni umwe mu minara iri mu murage w'isi muri UNESCO ikindi ni uko uyu munara usurwa cyane n'aba mukerarugendo batandukanye basura iki gihugu cy'Ubuhinde turaguma kuri ingingo ariko tuve mu Buhinde ahubwo tujye muri Maroc aho ambasade y'u Rwanda mu bwami bwa Maroc ku bufatanye n'abanyarwanda baba muri iki gihugu cya Maroc ku munsi w'ejo bibutse ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ni igikorwa cyabereye ku isomero ry'igihugu cya Maroc riherereye mu rwa mukuru Raba kitabirwa n'abashyitsi batandukanye barenga 300 barimo abayobozi mu nzego zitandukanye z'iki gihugu abagariye ibihugu bya bo muri Maroc abikorera n'abandi reka tugume kuri ingingo ariko none tuve mu bihugu bitandukanye uko byagiye uburyo byagiye bikora iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ariko mbere ko tuva ku byagiye biba hirya no hino ku isi reka tugume aha muri Maroc ahubwo dusabe mugenzi wacu Honorine duhe inkuru irambuye y'uburyo iki gikorwa cyabereye muri Maroc cyagenze ni igikorwa cyabereye ku isomero ry'igihugu cya Maroc riherereye mu murwa mukuru Rabat witabirwa n'abashyitsi batandukanye barenga 300 barimo abayobozi mu nzego zitandukanye z'iki gihugu abahagarariye ibihugu byabo muri Maroc abikorera societe civile abafatanyabikorwa abanyeshuri b'abanyarwanda bigayo urubyiruko rwa Maroc ndetse n'inshuti z'u Rwanda umuhango wabimburiwe n'urugendo rwo kwibuka Walk to Remember rwakorewe imbere y'inyubako y'iri somero rikuru basoje urugendo rwo kwibuka abitabiriye iki gikorwa beretswe amafoto yari atatse mu marembo y'isomero exhibition aho ambasaderi w'u Rwanda muri Maroc Madame Shakira Umutoni yasobanuye urugendo rw'u Rwanda mu kwibuka rwiyubaka binyuze mu mafoto banafashe umunota wo kwibuka bacanura umuriro rw'icyizere rwaherekejwe n'ubutumwa bwo kwibuka bwatanzwe n'urubyiruko ambasaderi w'u Rwanda mu bwami bwa Maroc Madame Shakira Umutoni yahaye ikaze ndetse anashimira inshuti z'u Rwanda zaje kwifatanya n'abanyarwanda kwibuka Abatutsi basaga miliyoni bishwe mu gihe cy'iminsi ijana yagaragaje ko kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30 bidasanzwe kuko yashize imyaka 30 Jenoside ihagaritswe na FPR Inkotanyi irangajwe imbere na nyakubahwa Paul Kagame
anamushimira kuba yarashyize imbere ubumwe bw'abanyarwanda nk'inkingi y'iterambere ry'igihugu. Yasangije kandi abari aho impungenge z'u Rwanda ku kibazo cy'amagambo y'urwango n'ingengabitekerezo ya Jenoside bigaragara mu burasirazuba bwa Congo, aho abayobozi b'iki gihugu bashishikariza kwica Abatutsi n'Abanyekongo. Mu ijambo rye, Bwana Fouad Yazou, umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu bwami bwa Maroc, wari umushyitsi mukuru, yatangaje ko Maroc yifatanyije n'u Rwanda muri iki gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ashimira ubuyobozi bw'u Rwanda burangajwe imbere na Perezida Paul Kagame bwo bwabashije kubanisha Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse igihugu kikaba gikataje mu iterambere. Aboneraho ashimangira umubano mwiza urangwa hagati y'u Rwanda na Maroc. Igikorwa cyo kwibuka cyaranzwe kandi n'ubuhamya bw'uwarokotse Jenoside, ndetse na filime mbarankuru ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse n'urugendo rwo kwibuka. Honorine Ntirushwa, i Kigali. Arakoze cyane Honorine. Tuve ahangaha muri Maroc tujye i Nyagatare, aho abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu karere ka Nyagatare bavuga ko kuba hibutswe Jenoside ku nshuro ya 30 ababo bishwe baruhukiye ndetse bakanashyingurwa mu rwibutso rushya, babishimira Leta y'u Rwanda kuko byatumye bumva batekanye ko ababo baruhukiye ahantu heza, kuko inzibutso bari bashyinguwemo mbere zitari zikijyanye n'igihe. Inkuru ya Serafine Uwineza Pamela. N'urwibutso rushya hari narwo rw'akarere ka Nyagatare rwubatse mu mudugudu wa Nyagatare ya kabiri mu murenge wa Nyagatare, ari naho hari umujyi wa karere. Urwibutso rufite ibice bitandukanye birimo haruhukiye imibiri y'abishwe muri Jenoside, igice cy'amateka ya Jenoside, hakaba n'ahagenewe ubusitani. Urwibutso rushya rwimuriwemo imibiri 93 yari isanzwe ishyinguwe mu nzibutso eshatu, arizo urwa Rwentanga mu murenge wa Matimba, urwa Gatunda mu murenge wa Gatunda, ndetse n'urwa Kiyombe mu murenge wa Kiyombe. Mu myaka yashize hakomeje kuvugwa ikibazo cy'inzibutso zitari zimeze neza bitewe n'igihe ndetse n'uburyo zubatswe, ari nayo mpamvu mu gukemura iki kibazo hubatswe urwibutso rushya rwa Nyagatare. Kuba ubu ku nshuro ya 30 hibutswe Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, noneho abiciwe mu karere ka Nyagatare baruhukiye mu rwibutso rushya, abarokotse Jenoside basanga ari intambwe yatewe mu gukomeza guhesha icyubahiro imibiri y'ababo bishwe ujyamaswa. Haruhukiyemo papa bakibica babataye muri wese, rero biradushimisha iyo tubonye bari ahantu nk'aha babunganyije umutekano. Twarabyishimiye cyane, n'iby'agaciro kuba imibiri yacu iruhukiye ahantu heza. Turashima ko nibura kuba dufite urwibutso rwiza bacu baruhukiyemo, icyo nicyo cya mbere kuko kiduhoza amarira. Dufite urwibutso rwa Rwentanga, mu by'ukuri sinaruguta ko ari urwibutso kuko imva zajyagamo amazi. Imirimo yo kubaka urwibutso rwa Nyagatare yashojwe mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize 2023, rutwaye amafaranga y'u Rwanda miliyari 1,100,000,000, ndetse icyo gihe ni nabwo rwahise rushyingurwamo abishwe muri Jenoside. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Gasana Stephen avuga ko hari intambwe nziza yo gusubiza agaciro abishwe, ndetse no kumenyekanisha amateka ku buryo usubira urwibutso ashobora kugira icyo amenya. Gusa ngo bazakomeza gukora ibisabwa byose muri uru rwibutso by'umwihariko ku bijyanye n'amateka. Bijyanye n'urwibutso twujuje hano mu karere ka Nyagatare, twamaze no gushyinguramo abantu bari bashyinguye hirya no hino, twavuga ko ari intambwe nziza ya mbere yo gusubiza agaciro abishwe muri Jenoside. Icya kabiri, ntabwo turashyiramo amateka yose akwiriye kuba ari muri uru rwibutso, ariko harimo iby'ibanze umuntu ushobora gusura urwibutso yabona birimo bihagarara amateka y'akarere kose ka Nyagatare. Kugeza ubu cyakora hari igice cy'uru rwibutso kibitse hamwe mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri aka karere ka Nyagatare, kagizwe n'icyahoze ari komine Muvumba na komine Ngarama. Kuri ubu rwibutso ruruhukiyemo imibiri irenga 90, ariko bwarwo rufite ubushobozi bwo kwakira imibiri 400, kandi biteganyijwe ko hari n'indi mibiri ishobora kuzaboneka nyuma nayo igashyingurwa mu cyubahiro muri uru rwibutso. Serafine Uwineza Pamela, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Nyagatare. Urakoze cyane. Nyuma y'imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, bamwe mu babyeyi bari batwite mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi bavuga ko kudaheranwa n'amateka banyuzemo bibafasha gukomeza kwiyubaka ndetse no guharanira iterambere ryabo. Aho kandi bishimira by'umwihariko kuba abana babyaye muri ibyo bihe bitari biboroheye, barabaye abagabo n'abagore bitunze ndetse bakanunganira ababyeyi babo. Consolate Kamagaju yasuye bamwe muri abo babyeyi, adutegurira inkuru ikurikira. Uwambaje Imana Annonciata ni umubyeyi utuye mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara. Nk'umubyeyi wari ufite inda imaze kugera mu mezi 6 mu gihe cya Jenoside,
nyuma yo kumenya ko umugabo we n'abana batatu yari afite bishwe ngo byamuteye guhungabana bikomeye. Ubwo nyuma y'ibyo yamaze kubicana afashwe n'ikintu bita n'umushyitsi niko navuga. Gatengurwa ubwo naba ndyamye gutya nkwitinda yoro ya mwana. Umwe agafata ku maguru, undi agafata gutya mu nda, undi agafata umutwe nyine kugira abantu ajegera bagatsindagira hasi. Ibyo mbonye bigabanutse umushyitsi ugabanutse navuze ntireka ngende. Ngi Burundi nibura ndebe ko nabona umuntu ntsinda mu nzira. Gusa kubw'amahirwe yakomeje urugendo ahungira mu gihugu cy'u Burundi aho yabyariye mu nkambi y'impunzi. Iyo yibutse ibi bihe akabona umukobwa yabyaye aho kuri ubu yujuje imyaka 30 ibyishimo ngo biramurenga. Narenzi wenda ko nazamubyara ariko nagize nya ngeze kwa muganga mbona umwana ndamubyaye nta muganga wanyegereye ntaki kandi nari nsanzwe mbyara ndi kumwe n'abaganga ariko muri uwo mwanya w'ubwo umwana naramwibyaje. Uyu munsi yamubona mba numva ari umunezero ko ndamureba nibura nkamubona muse wamubyaye dore ko bajya kugirana n'agasura nkongera nkavana nk'ubu koko nibura iyo ntamusigarana jyewe ubwanjye mbande cyangwa mbameze gute. Umukobwa yabyaye yamutahukanye mu Rwanda afite ukwezi kumwe gusa. Nyirakuru byara se ariwe Mukarushoka Veronique yise umwuzukuru we Muhoza. Arasobanura impamvu y'iryo zina ari nako ashima ubuyobozi bwita ku baturage. Nige bari mwise ku giti nta wundi imuhoza wanjye mpereza agahinda kubera iki rero kubera ko nasigaye genyine. Leta yaranyubakiye irasusurutsa inkura ku matungo ubu ndi hano ndanezerewe. Kagame arakaramba arakagwira nakomeza umurego akomeze abe umwami. Ni ukuri hari ikintu nakongeraho. Oya Kagame ni umugabo, umugabo ni umwami, ni umwami pe. Nzasingiza iteka niyo najya gupfa navuga ni Kagame ni umugabo. Nyeretse byiza, nyeretse byinshi. Kuri ubu Muhoza Jeannette ni umukobwa w'imyaka 30 nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye aho yishyuriwe n'ikigega cyahoze cyitwa Farge. Yahisemo kwikorera kugira ngo yunganire mama we aho yashinze butike. Mu byo mparanira mba numva nyine naharanira ko mama wanjye atazasabiriza mbese atazajya guca ishuro tukagerageza kwirwanaho. Kwirwanaho nyine twiyubaka mbese twiyubaka kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Farije yo ndayishimira cyane ni umubyeyi yarakoze pe. Uhagarariye Avega mu karere ka Gisagara Mukabageza Bernadette avuga ko bagiye baba hafi ingo z'ababyeyi nk'aba basigaranye abana bato ari bonyine. Akaba ashima uburyo bagiye bahangana n'ingaruka basigiwe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Barabegereye icyo gihe bari bafite ihungabana rikomeye kandi icyo gihe ntabwo byari byoroshye, ntawe uko bari bafite n'uko bari basigaye byonyine ntabwo byari biboroheye. Ariko urugendo rwarakomeje, leta y'ubumwe yarabubakiye babona aho kuba, baragerageza barakora barera abana. Nyuma y'imyaka 30 ababyeyi bariyubatse bageze ku iterambere. Mu karere ka Gisagara mu muryango wa Vega ufite abanyamuryango 823. Consolate Kamagaju mu karere ka Gisagara. Urakoze cyane Consolate Kamagaju. Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi 1994 ikimara guhagarikwa ababyeyi basigaye ari abapfakazi nibo bafashe iya mbere barera abana b'imfubyi bari basigaye nta babyeyi bafite. Uru rugendo rwerekana ubutwari, ubwitange, kutirebaho n'urukundo ruhambaye bamwe muri ababyeyi bari bafite ariko kandi na n'ubagifite. Barahamya ko uru rugendo rutari rworoshye ariko barufashijwemo cyane n'igihugu kitabatereranye kigashyiraho gahunda zitandukanye zo kubafasha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Mugenzi wacu Francine Umutesi yaganiriye na bamwe muri ababyeyi bo mu turere twa Rusizi na Nyamasheke hanyuma adutegurira inkuru ikurikira. Turi mu rugo rwa Mutumwa nka Josephine uri mu kagari ka Shangi umurenge wa Shangi i Nyamasheke. Nabona abana bize barashinje ya nuriya muri
Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, uyu mubyeyi yari afite imyaka 32 y'amavuko, ubu afite imyaka 62. Nyuma ya Jenoside yareze abana 10, umwe gusa niwe wasigaye mu bo yabyaye, abandi 9 n'imfubyi zari zimaze kurokoka. Mu ntangiriro kurera aba bana ngo ntibyari byoroshye. Batatu n'aba musaza wanjye, abandi babiri baraba umwari wa muramukazi wanjye, undi wari wa muramu wanjye. Ariko ubwo abantu uwanjye n'umwe hasigaye umukobwa kamwe, nako nyine kari gatoyo, ubwo nabahekaga bombi no kubonsa nabonsaga harabonsaga mbayaho. Abana banjye ndabarira ndabarira, ariko icyiza nashimiye Imana nuko ntawe n'umwe twigeze tunyuza ukubiri abo bakobwa. Imana yabampereye umugisha, abana barahuza kugezana n'uyu munsi. Mukakayijuka Christine n'undi mubyeyi ufite imyaka 70 y'amavuko, nawe wapfakajwe na Jenoside yakorewe Abatutsi, atuye mu murenge wa Gihundwe i Rusizi. Nawe nyuma ya Jenoside yareze abana 10 barimo abe n'abatarabe. Uyu mutima w'ubwitange no gufata inshingano zo kurera abana bari basigaye ntaho bari, uyu mubyeyi avuga ko batabitekerejeho kabiri, nubwo nta cyizere cy'ubuzima icyo gihe bari bafite. Dukurikije ibyari bitubayeho, dupfakaye dufite abana bakiri bato cyane, wabonaga nyine utazashobora kubarera, kandi n'ubuzima bw'imibereho bwari bugoye, kuko abatwiciye abacu nta n'icyo bari badusigiye, bari badusahuye, batwica amazu, mbega nta hantu turi. Ubwo rero umuntu yarirebaga akabona atazamara n'umwaka umwe rwose, none ariko kuko Imana ishobora byose, tugeze kuri iyi myaka 30 duhumeka umwuka w'abazima, turashima Imana cyane. Nyuma y'imyaka 30 Jenoside ihagaritswe, abari abana barakuze ndetse barashatse barabyara, ubu bafite imiryango yabo. Nyiranzeyimana Constance, umwe mu bana 10 barezwe na mukecuru umutumwa nka Josephine, ni rwiyemezamirimo, afite abana 7 ndetse umwe yiga muri kaminuza. Iyo atekereje ubuzima babayemo nyuma ya Jenoside, ngo abura amagambo akoresha mu kuvuga ubutwari bw'aba babyeyi babareze. Iyo tumurebye natwe twumva twumiwe cyane, kuko abantu bakoze ibintu nka biriya ni bakeye. Ibaze kubana abana 10 batavukana, buri wese ari ukwe, buri wese ari ukwe, kandi twese akaturera, akaduha n'uburere, akadushyingira, ndetse akarusho njye nshyingirwa yadushyingiye turi babiri mu rugo rumwe. Hari ikibazo twibaza ngo se ubukwe bwacu buzatahwa n'abande, twibaza nimba tuzabona ibitahanwa, ariko byose yarabikoze n'Imana iramufasha. Icyo aba babyeyi bishimira cyane ni uko abo bareze bakuze ndetse bavuyemo abantu bakomeye. Bashima Leta y'u Rwanda yabafashije kurera aba bana binyuze mu kubigisha, kubavuza ndetse no mu kubaha ibindi bari bakeneye, ariko kandi bakanashima Leta yahaye agaciro umugore by'umwihariko umupfakazi. Ni ukuba Leta yacu yarahaye umugore agaciro, ikabona ko n'umugore nawe ashoboye. Iyo bavuze umugore rero ubwo urumva niba barazamuye abagore ntapfakazi ntibasigaye inyuma. Perezida wacu aduhaye agaciro, ahaye umugore agaciro, natwe twumvise muri ba bagore bafite abagabo ko natwe dushobora kuyobora, ko natwe dushobora guhagararira ikintu runaka, ko natwe dushobora guhagarara mu nama tukabaza ikibazo kitubangamiye, ko natwe dushobora ndetse gufasha abandi. Nyuma gato y'ihagarikwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi, hashinzwe umuryango wa Vega Gahozo, maze ubumbira hamwe ababyeyi bari bamaze gupfakazwa nayo. Uyu Mpaye Celestine uyobora Vega mu ntara y'Iburengerazuba, ashima ubufasha bwose bahawe na Leta muri iyi myaka 30 ishize, bwabaye fondasiyo yo kwiyubaka mu bushobozi no mu marangamutima kw'abapfakazi ba Jenoside. Aragaruka ku ngero zifatika z'uburyo ubu bufasha bwahinduye imibereho y'abapfakazi ba Jenoside bo mu ntara y'Iburengerazuba. Icyo Leta yakoze gikomeye ni ukurihira abana amashuri ku bari babafite, ni ugufasha kubakira abapfakazi kubaha aho batura. Cyari gikomeye kuko abantu barabasenye, barabasahura, barabicira, basigara nta n'inzu bafite.
nukubaha ibyo barya nukubaha uburyo bwose bariho kugeza ubundi bari basigaye maze intara y'uburengerazuba ibarurwamo abapfakazi ba jenoside yakorewe abatutsi bagera ku 474 icyifuzo cya bamwe muri aba babyeyi ni ugukomeza gusindagizwa mu rugendo rw'iterambere kuko benshi batangiye kugera mu zabukuru biganjemo abarwaye ndetse n'abafite ibindi bibazo Francine Mutesi mu turere twa Rusizi na Nyamasheke urakoze cyane Francine Umutesi bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi bo mu karere ka Rubavu ikabasiga iheruheru bavuga ko jenoside ikimara guhagarikwa bisanze aho miryango yabo barishwe basigara mu bukene ubukabije ariko ntabwo baheranwe na gahinda ahubwo barakoze na n'ubu bagikora biteza imbere ku buryo ubu ngubu basigaye ari abahinzi borozi b'umwuga ndetse b'intangarugero bafatirwa n'urugero n'abandi aho batuye ibindi kuri inkuru reka tubibaze Fred Ruterana Gafishi Saratsiye wo mu murenge wa Kanzenze na Sebunyanyagara Bernard wo mu murenge wa Mudende barokotse jenoside yakorewe abatutsi ubwo jenoside yakorwaga aba bombi bari bafite imyaka irenga 30 dore ko kuri ubu bafite imyaka irenga 60 icyo gihe cy'igihumbi 1994 imiryango yabo yarishwe ibyabo birigabizwa basigara iheruheru icyizere cy'ubuzima kirayoyoka ari nkaza zagiye abantu barapfuye ubwo nari ngeze muri ayo matongo ntagira icyo mpasanga abariye abantu bari bariye n'imitungo ari ukurya imitungo n'amashyamba n'insasa byose bari barimbuye ruba ngo nta kintu cyari gihari yaba Gafishi jenoside yari yagize incike dore ko umugore we n'abana bose bari barishwe na Sebunyanyagara wari ukiri umusore urugendo rwabo rwo kwiyubaka ngo ntirwari rworoshye ariko gahoro gahoro babifashijwemo n'abandi banyarwanda bari abaturanyi babo ariko bakaba batarahigwaga urugendo rwagiye rushoboka kugeza naho babagira igitekerezo cyo gushaka abagore uwo muntu nakubwiye yambaye 40 40 narambwiye ati ariko mbere yuko ampa 40 yabanje kumpa 400 ngo njye gushaka abagore niko byagenze nagiye kumushaka ariwe nyine waba abantu uri kubona ariko ntaramubona naragiye nza kubandangira ahantu mu nka zanjye hari nka yarukutse ndagenda nyisanga mu muturage wari ufite ndayimwaka ndayibona ndayigarura nkimara kuyibona rero nange numva ngize imbaraga zo kujya gushaka umugore kuva kuri ayo mafaranga 40 yambaye naragiye ndayacuruza ngerageza gushaka ukuntu nakongera kubaho ucuruza iki ncuruza inka ariko yari yarahanye inka na data umusaza bita Barihuta ikigera ahangaha ngihunguka yampaye inka arambwira ngo njye kwishakamo umugore mbese njye gukwa arungira mpa n'imbuto ampa umufuko w'ibirayi niwo nahereyeho guhinga umusaza Barihuta nduguruye ntari mu barokotse jenoside ariko niwe wahaye Sebunyanyagara inka yo gukwa ndetse amuremera imbuto y'ibirayi yo gutera mu matongo y'iwabo ese uyu musaza umutima wo gukora ibi yawukuye he kandi muri icyo gihe urwikekwe rwari rwose muri imwe mu miryango aho abayigize bakoze jenoside bene se ntabo bene nyina ntabo ababyeyi bari ntabo icyaha ntekwereka muhinga yenda ashake urugo nabyara azaba ari kumbyarira kandi kujyanye n'imbuto ikomeze ibeho imbuto y'ibirayi yahinzwe ku ikubitiro yahiriye uwayihawe kuko nyuma yaje kwagura ubutaka abuhingamo ndetse n'ubworozi bwaje kuzanzamuka none imyaka 30 isanze bariyubatse bifatika uyu butaka maze kugura bwanjye bwite mfite hegitari 3 nkagira n'ubundi hegitari 5 nkodesha mfite aho ntuye kandi nanjye hatangayishije mfite aho nkorera imishinga yanjye kuko haduhagaze sitoke ntabwo nyikodesha ni yanjye niyubakiye mu myaka 30 urabona nkaha turi ntabwo nari mpafite naho naguze hari naho aho utageze mu murima nawe narawubonye narawuguze n'izo nka nkubwira zungutse na izo nabonye hari n'izo mbona nanjye nabona mfite ubushobozi nkayigura ariko noneho kubera umutekano ndagenda nkajya no muri banki nkaguza namara kuguza amafaranga nkayakoresha akagira ibyo abyara kugeza ubu Gafishi na Sebunyanyagara ni abahinzi borozi ntangarugero bombi bahamya ko kwiyubaka kwabo babikesha leta yabaye hafi abarokotse jenoside ibaha umutekano icyizere cy'ubuzima kiragaruka
ubu kimwe n'abandi banyarwanda na amaboko nashidikanywaho mu kubaka igihugu. Freddy Ruterana mu karere ka Rubavu. Urakoze cyane Fred Ruterana, ni nawe kandi udusoreje amakuru yacu ya kakanya. Njye wundi Fiston Felix Habineza, indi gahunda y'amakuru ni mu kanya isambire.